turi mu rugendo. Babyeyi bana namwe rubyiruko, ibibazo bijya mwibaza ku mahame y'ukwemera n'inyigisho za Kiliziya Gatolika mukabona muvana ibisobanuro byabyo ubu ntibikiri kure yanyu. Nimutega amatwi ikiganiro turi mu rugendo mutegurirwa n'ubunyamabanga bw'inama y'Episkopi Gatolika mu Rwanda kuri Radio Mariya Rwanda kuwa gatandatu kuva saa 11 kugera saa 11 n'igice zo ku mugoroba no kuri Radio Isango Star kuwa gatanu kuva saa 12 n'igice kugera saa 1 zo ku mugoroba. Mushonje muhishiwe rero, nimugacikwe n'ikiganiro turi mu rugendo, igiseke gisesekaye ibisubizo by'ukwemera. Tubifurije amahoro y'Imana mwe mwese mwiteguye kubana natwe mu kiganiro turi mu rugendo. N'icyubahiro Musenyeri Vincent Harorimana, umwepiskopi wa Diocese ya Ruhengeri, watuganirije ku masakaramentu matagatifu. Yibanze ku kutubwira icyo masakaramentu ari cyo, ndetse anatugaragariza ko masakaramentu atari ibyo Kiliziya yihimbiye ku bwayo, ahubwo ko afite inkomoko mu byanditswe bitagatifu. Tugiye gukurikirana iganiro twagiranye. Mwagiteguriwe na Jean Marie Vianney Uwitonze, nanjye Telesphore Kaberuka. Uyu munsi noneho turagira ngo tuganire ku bijyanye n'amasakaramentu matagatifu. Ariko ntabwo twavuga amasakaramentu nyirizina tutabanje kumenya ngo amasakaramentu ni iki. Murakoze. Ubundi ijambo amasakaramentu, isakaramentu ni ijambo ry'iritirano rikomoka kuri rw'ikilatini sacramentum, noneho mu Gifaransa akaba ari sacrement. Sacramentum rero mu kilatini cyo hambere ryari rifite igisobanuro muri Roma yo hambere, byakoreshwaga mu kuvuga icyo umuntu yakwita amafaranga cyangwa ubukungu umuntu ashyira iruhande nk'ikimenyetso cy'uko ibyo avuga ari ukuri. Umuntu abivuze mu rurimi rw'igifaransa yavuga ati c'était une somme déposée comme garantie de sa bonne foi. Naho havuye umuntu bihuje n'ibyo, no havuye guhuza sacramentum, sacrement na serment, indahiro. Umuntu rero atiriwe atinda muri uko iryo jambo ryakoreshwaga mu baromani icyo gihe mu rurimi rw'ikilatini, ni byiza kugaruka cyane uburyo abakristo kuva ku ikubitiro bagiye bakoresha iryo jambo sacramentum. Iryo jambo sacramentum barikoresheje kuva mu ntangiriro mu ruhererekane rwa Kiliziya. Abakristo barikoresheje bashaka kuvuga uburyo Imana yigaragaza, uburyo Imana n'ibyayo byigaragaza ku buryo bufatika, uburyo Imana igaragaza urukundo rwayo, uburyo Imana igaragaza ineza yayo, uburyo Imana iba hafi y'abayo iteka ryose, ikagaragaza ububasha, ubwiza bwayo, bikagaragara mu buzima no mu butumwa bwa Kiliziya, ndetse bikagaragara no mu buzima
no mu butumwa bw'umukristo bwa buri mukristo. Tugendere kuri iyo myumvire yo kuva ku ikubitiro rya kiliziya mu ruhererekane, ndagira ngo dushimangire uburyo Imana itahemye kwigaragaza, kuko biragaragara rwose ko kuva mu ntangiriro Imana yagaragaje ubwiza bwayo, urukundo rwayo. Umuntu agerageje kubihina rero yavuga uburyo bune. Uburyo bwa mbere ni uburyo buhimbaje. Uburyo bwa mbere na mbere ni uko Imana yigaragaje muri Kristo. Imana yagaragaje urukundo rwayo, ubwiza bwayo, yigaragaza muri Kristo. Imana yagaragaje ku buryo bwuzuye kandi buhebuje mu mwana wayo Yezu Kristo, uburyo iri hafi ya muntu igihe yigize umuntu. Mwanditsi w'ivanjiri Yohani Mutagatifu nawe bivuze neza mu ivanjiri ya Yohani umutwe wa mbere kuva ku murongo wa mbere n'iyakurikiyeho. Umuntu yabivuga yasoma iyo ntangiriro y'ivanjiri ya Yohani, aho agira ati mu ntangiriro Jambo yariho, kandi Jambo yabanaga n'Imana, kandi Jambo akaba Imana. Ubwo mu ntangiriro yabanaga n'Imana, nuko Jambo yigira umuntu maze abana natwe. Rero ni ukuvuga ngo Imana yigaragaje ku buryo bwuzuye mu mwana we Yezu Kristo. Mwibara wandikiye Abahebureyi nanone ku mutwe wa mbere kuva ku murongo wa mbere ugakomeza, dusangamo aya magambo nayo yerekana nyine ko muri Yezu Kristo byose byujujwe. Imana yigaragaje. Imana imaze kubwira abasokuruza bacu kenshi no ku buryo bwinshi ikoresheje abahanuzi, natwe muri iyi minsi turimo ari nayo y'imperuka yatubwirishije umwana wayo, ari we yageneye kwegurirwa byose, akaba ari nawe yabiremesheje byose iyo biva bikagera. Aha rero barandikiye Abahebureyi umutwe wa mbere kuva ku murongo wa mbere kugeza ku wa kabiri, murumva nyine ko bagaruka ku buryo Yezu agaragaza ku buryo bwuzuye Imana Data. Pawulo Mutagatifu rero kimwe n'abakristo bose kw'ibitero barabyumvise ku buryo atanga ubuhamya. Dusanga baruwa yandikiye Abanyakolosi umutwe wa kabiri kuva ku murongo wa kabiri kugeza ku wa gatatu, agira ati icyo mparanira ni uko imitima yabo ihumurizwa, bakibumbira mu rukundo, kandi bakagera ku bumenyi bwuzuye bw'ibanga ry'Imana ari ryo Kristo. Ubumenyi bwuzuye bw'ibanga ry'Imana ari ryo Kristo, we nganzo iganjemo icyitwa ubuhanga n'ubumenyi cyose. Birumvikana rero ko muri Kristo Imana yigaragaje ku buryo bwuzuye kandi buhebuje. Uburyo bwa kabiri rero Imana yigaragaje kandi ikomeje kwigaragaza ni muri Kiliziya. Imana yigaragaza muri Kiliziya umubiri wa Kristo. Yezu wazutse ubu yigaragaza mu mubiri we ari wo Kiliziya. Birumvikana rero ko ubu Imana yigaragaza muri Kiliziya nyine. Uburyo bwa gatatu ni uburyo Imana yigaragaza mu muntu. Umuntu yakwibaza ati ese bite, bishoboka bite umuntu? Nk'uko tubisoma mu gitabo cy'intangiriro umutwe wa mbere 26, turabona ko Imana irema muntu, yamuremye mu ishusho ryayo no mu misusire y'Imana. Rero ni ukuvuga ko ubonye umuntu abona Imana, agaragaza rwose umuntu agaragaza, afite uburyo agaragaza Imana. Mu gitabo cy'intangiriro rero umutwe wa mbere 26
dusangamo iri jambo rikomeye cyane. Imana iravuga iti noneho duhange muntu mu ishusho ryacu, mu isusire yacu, maze ategeke ifi zo mu nyanja, ibiguruka byo mu kirere, inyamaswa zitungwa n'izo mu ishyamba n'intondagizi zose. Ariko niyo dusomye igitabo cy'ubuhanga dusangamo aya magambo, kuko rero Imana yaremye umuntu imuremera kudashanguka, imurema ari ishusho ryayo bwite. Rero ni ukuvuga umuntu ishusho ry'Imana. Twanareba mu gitabo cya Siraki umutwe wa 17 kuva ku murongo wa 1 kugeza ku wa 3, tubona aya magambo: Uhoraho yabumbye umuntu mu butaka, mu gitaka, yabahaye imbaraga nk'ize, abarema mu ishusho rye. Birumvikana rero ko aho hose hagaragara ko umuntu yerekana ishusho y'Imana, ariko ku buryo bw'umwihariko muri batisimu umukristo yunga ubumwe na Kristo, akaba urugingo rw'umubiri we, ariwo kiliziya. Birumvikana rero ko umukristo agaragaza Imana mu buzima bwe. Uburyo bwa kane ari nabwo bwa nyuma, ni uko Imana yigaragaza mu byo yaremye. Ibyo yaremye rero, isi n'ibiyiriho, bifite icyo bitwereka ku Mana, kuko ariyo yabihanze. Niyo mpamvu nabyo byerekana urukundo rw'Imana, ubwiza bw'Imana, ubuntu bwayo, kuko byose ariyo biturukaho. Ubwo rero ubwo buryo butandukanye Imana yigaragaza, ariko ku buryo bw'umwihariko akaba yarigaragaje muri Yezu Kristo. Nyuma yo kuvuga ibyo byose niho umuntu yavuga rero y'amasakaramentu 7 ubu ngubu dufite muri iki gihe. Amasakaramentu ya Kiliziya: batisimu, ugukomezwa, ukarisitiya, penetensiya, gusigwa kw'abarwayi, ubusaserdoti no gushyingirwa. Ni uburyo Imana itwigaragariza, ni uburyo Imana igaragaza urukundo rwayo mu buzima bwacu bwa buri munsi. Kristo muri aya masakaramentu arigaragaza muri Kiliziya ye. Mu masakaramentu ya Kiliziya rero akaba ariho Imana ihurira na muntu binyuze mu bimenyetso bifatika, mu bintu abantu bakora, mu ijambo abantu bavuga, mu bimenyetso by'amazi, mu bimenyetso by'umugati, mu bimenyetso by'amavuta. Niyo mpamvu mu gusubiza neza mu buryo, mu magambo makeya, iki kibazo mwambajije amasakaramentu n'iki, umuntu yagaruka kuri ya ngingo ya gatigisimu igira iti amasakaramentu ni ibimenyetso bitagatifu Kristo akoresha kugira ngo adutagatifuze muri Kiliziya ye. Iyo abantu bareba mu yandi matorero hirya no hino, usanga muri amasakaramentu yose muvuze hari aho bafite nka batisimu gusa. Hakaba hari n'abahera aho ngaho bavuga bati muri Kiliziya Gatolika barakabya, aya masakaramentu yandi aturuka hehe? Si ibyo bihimbiye mu by'ukuri, mu byanditswe bitagatifu, ndavuga muri Bibiliya, hari aho Kiliziya Gatolika ishingira ishyiraho aya masakaramentu. Kiliziya Gatolika ifite aho ishingira kuri aya masakaramentu. Birumvikana aya masakaramentu yose uko ari 7 twavuze, ashingiye ku ijambo ry'Imana, tuyavoma mu nkuru nziza y'agakiza. Umuntu yavuga hamwe na hamwe, kuko nta wavuga hose, aho umuntu agenda asanga ayo masakaramentu avugwa. Ndagira ngo mvuge muri make ahantu umuntu yagenda asanga buri sakaramentu. Duhere ku isakaramentu rya mbere, isakaramentu rya batisimu. Isakaramentu rya batisimu, kubatizwa
ku bw'amazi na Roho Mutagatifu. Ubu ni ubutumwa Yezu yahaye abigishwa be agira ati nimugende mwigisha amahanga yose, mubabatize ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Ivanjiri ya Matayo umutwe wa 28 umurongo wa 19. Yezu yahuye na Nikodemo yaramubwiye ati ndakubwira ukuri koko umuntu atavutse ku bw'amazi no ku bwa Roho Mutagatifu ntashobora kwinjira mu ngoma y'Imana. Ivanjiri ya Yohana umutwe wa 3 umurongo wa 5. Uhereye no kuri ibyanditswe bitagatifu itubona ko kubatiza ku izina ry'Imana Data na Roho Mutagatifu koje ibimenyetso kandi rwose twumva ari ishingiro ry'ubutumwa bwa Kiliziya twahawe igihe Yezu koko yohereza be mugende mubatize amahanga, mwigisha amahanga yose mubatize izina ry'Imana Data na Roho Mutagatifu. Sakramento rya kabiri ngira ngo uvuge naryo nihuse ni sakramento ryo gukomezwa. Ni ukuvuga gusenderezwa ingabire za Roho Mutagatifu. Iri sakramento rishamikiye ku munsi wa Pentekosti, igihe Roho Mutagatifu amanukira ku ntumwa. Mu byakozwe n'intumwa umutwe wa 2 kuva ku murongo wa 1 kugeza ku 33. Mu byakozwe n'intumwa iyo umuntu asomye ibyakozwe n'intumwa ubona bagenda bagaruka cyane kuri Roho Mutagatifu. Turabona Paulo Mutagatifu arambura ibiganza ku Banya-Efezi maze Roho Mutagatifu akabamanukiraho. Byakozwe n'intumwa umutwe wa 19 kuva ku murongo wa 1 kugeza ku wa 6. Turabona na Petero na Yohana mu byakozwe n'intumwa barambura ibiganza ku Banyasamariya maze bagahabwa Roho Mutagatifu. Byakozwe n'intumwa umutwe wa 8 umurongo wa 17. Iyo umuntu asomye ibyakozwe n'intumwa n'amabaruwa ya Paulo Mutagatifu, byanditswe bitagatifu, ikiragano gishya, hagenda hagaruka cyane Roho Mutagatifu usendera ku bayoboke maze akabaha imbaraga mu butumwa bwabo. Sakramento ya gatatu navuga ni sakramento y'Eucharistie, misa ntagatifu. Aha byose bigaruka kuri isangira rya nyuma Yezu ari mu Eucharistia. Umuntu afashe Ivanjiri ya Luka umutwe wa 22 kuva ku murongo wa 14 kugera ku wa 20. Aha rero ni amagambo twumva avugwa cyane mu misa buri gihe, ni amagambo yerekana ishingiro ry'Eucharistie. Yezu asangira bwa nyuma n'abigishwa be ku wa 4 mutagatifu, uko tubisoma mu Ivanjiri ya Luka umutwe wa 22 harimo aya magambo akomeye cyane. Nuko yakira inkongoro ya divayi bamuhereje, ashimira Imana, maze arababwira ati mwakire musangire, mwakire musangire. Bakongera bati, hanyuma afata n'umugati ashimira Imana, arawumanyura awahereza avuga ati, iki ni umubiri wanjye watangiwe, mujye mubikora namwe urwibutso rwanjye. Barangije kurya n'inkongoro agenzeza atyo avuga ati, iyi ni inkongoro y'isezerano rishya rishingiye ku maraso yanjye abamenewe. Ivanjiri ya Luka umutwe wa 22
mirongo 17 kuva kwa 19 kugeza kwa 20. Pawulo mutagatifu nawe bitangaho ubuhamya mu ibaruwa ya mbere yandikiye Abanyakorinto umutwe wa 11 aragira ati: ye Nyagasani Yesu araye butangwe, yafashe umugati amaze gushimira arawumanyura avuga ati: iki ni umubiri wanjye ubatangiwe, mujye mubikora namwe urwibutso rwanjye. Barangije kurya n'inkongoro igenzereza cyo avuga ati: ni inkongoro y'isezerano rishya rishingiye ku maraso yanjye, mujye mukora namwe, kandi igihe cyose muyinywereyeho urwibutso rwanjye. Aha rero niho ubona ishingiro rikomeye cyane y'Eucharistia, nubwo hari n'ahandi henshi wabona abanditsi batagatifu bagaruka ku mwanya w'Eucharistia mu buzima bw'umukristo. Rero muri aya magambo mwumvise amagambo agaruka cyane mu misa, cyane bigeze muri consecration. Sakramento rya kane nifuza kugarukaho ni penitensiya. Aha ndagira ngo mbabwire nkomoko yabyo, nabyo ni ubutumwa. Yesu yabwiye abigishwa be ati: abo muzakiza ibyaha bazabikizwa, abo mutazabikiza bazabigumana. Ni Evangelii ya Yohani umutwe wa 20 umurongo wa 23. Yesu yahaye abe ubutumwa ndetse abaha n'ububasha. Abo muzakiza ibyaha bazabikizwa, abo mutazabikiza bazabigumana. Nihuse nagera no ku isakramento ry'ugusigwa kw'abarwayi. Naryo rifite inkomoko mu byanditswe bitagatifu. Yesu yabwiye abigishwa be ati: mukize abarwayi, muzura abapfuye, ababembe mubakize, mwirukane roho mbi. Ni Evangelii ya Matayo umutwe wa 10 umurongo wa 8. Abigishwa ba Yesu barabyumvise, bumvise ubwo butumwa. Biragaragara rero ko ubona bagenda birukana roho mbi nyinshi kandi basiga abarwayi benshi amavuta bakabakiza. Evangelii ya Mariko umutwe wa 6 umurongo wa 13. Ibi byumvikanye neza mu butumwa bwa Kiliziya kuva mu ikubitiro ryayo, kuva mu ntangiriro. Angaha dufite ubuhamya dukura mu ibaruwa ya Yakobo mutagatifu umutwe wa 5. Angaha tusanga aya magambo akomeye cyane kandi yerekana nyine ko abakristo kuva mu ikubitiro babyumvise. Ibaruwa iragira iti: mwabase mwifitemo umurwayi, nahamagaza abakuru ba Kiliziya bamuvugira amasengesho, bamaze kumusiga amavuta mu izina rya Nyagasani. Isengesho rijyanye n'ukwemera rizakiza uwo murwayi, Nyagasani azamuzahura, kandi niba yarakoze ibyaha abibabarirwe. Ibaruwa ya Yakobo mutagatifu umutwe wa 5 kuva ku murongo wa 14 kugeza kwa 15. Isakramento rya 6 nifuza kugarukaho ni ubusaseredoti. Iri sakramento Yesu yariremye kwa 4 mutagatifu igihe asangira bwa nyuma n'abigishwa be. Kwa 4 mutagatifu n'isangira rya nyuma, igihe Yesu ari mu Eucharistia yashinze n'urwego rw'ubusaseredoti. Nk'uko tubisoma rero muri Evangelii ya Luka umutwe wa 22
kuva ku murongo wa 17 ugakomeza. Ni ya magambo navuze mu irema ry'Eucharistia nifuza gusubiramo ariko ngira aho nshimangira. Nuko Yezu yakira inkongoro ya divayi bamuhereje, ashimira Imana, maze arababwira ati nimwakire musangire. Hanyuma afata n'umugati, ashimira Imana, arawumanyura, arawuhereza avuga ati iki ni umubiri wanjye ubatangiwe. Noneho aho uhita wumva nyine avuga ubusaserdoti, nuko avuga ati mujye mubikora namwe urwibutso rwanjye. Abikora ni bande? Nawe yashyizeho abasaserdoti. Mujye mubikora namwe urwibutso rwanjye. Barangije kurya n'inkongoro ayigenzeza cyo avuga ati iyi ni inkongoro y'isezerano rishya rishingiye ku maraso yanjye amenewe. Aha umuntu yagaruka kuri iyi nshingano, mujye mubikora namwe, mujye mubikora namwe urwibutso rwanjye. Noneho mu gusoza ndagira ngo mvuge isakano ryo gushyingirwa. Aha umuntu agaruka Kana mu Galileya, ariko mbere yo kujya Kana mu Galileya aho Yezu umubyeyi we Bikira Mariya n'abigishwa be batashye ubukwe, reka turebe igitabo cy'intangiriro. Harimo amagambo akomeye cyane mu iremwa ry'umuntu, umugabo n'umugore. Umwanditsi mutagatifu aragira ati nicyo gituma umugabo asiga se na nyina akizirika ku mugore we bakaba umubiri umwe. Ku umubiri umwe, umugabo n'umugore. Aha ni igitabo cy'intangiriro umutwe wa 2 umurongo wa 24. Nibyo Yezu agarukaho mu Ivanjiri ya Matayo umutwe wa 19 umurongo wa 6 agira ati bityo rero ntibaba bakiri babiri, baba babaye umubiri umwe. Noneho akongera ati nuko rero icyo Imana yafatanije umuntu akayitandukanya. Birumvikana rero ko aya magambo Yezu yavuze, iyo turebye uko yumvikanye muri Kiliziya, cyane cyane tukareba Paulo mutagatifu n'abanditsi b'Abanyefezi, yerekana ubwo bumwe bw'umugabo n'umugore ko bushushanya ubumwe buri hagati ya Yezu na Kiliziya ye. Ahagira ati nicyo gituma umugabo azasiga se na nyina akifatanya n'umugore we bakaba umubiri umwe. Iryo yobera rirakomeye, icyakora ibyo mbivuze nzirikana Kristo na Kiliziya ye. Ibaruwa yandikiwe Abanyefezi umutwe wa 5 kuva ku murongo wa 31 kugeza ku 32. Birumvikana rero ko aha hose turi kubona ishingiro ry'amasakaramentu dufite muri Kiliziya, aho dusanga baragiye bavoma mu byanditswe bitagatifu. Dutangira mwatubwiye amasakaramentu icyo ari cyo, mutubwira ko ari ibimenyetso bitagatifu Yezu akoresha mu gutagatifuza abakristo muri Kiliziya ye. Aha nkurikije ibyo nsanzwe nzi, umuntu ntashobora gukorerwa ibyo bimenyetso byose. Aha rero twibaza ni kubera iki aya masakaramentu adashobora kubangikana, umuntu aba yayahabwa yose, izo bundi adashobora kubangikana n'ayahe? Murakoze cyane, icyo ni ikibazo cyiza abantu bibaza. Aha muri aya masakaramentu ko ari 7 ndagira ngo tugerageze kushyiramo ibyiciro 3. Hari amasakaramentu umuntu ahabwa rimwe rizima, rimwe rizima mu buzima bwose akarihabwa rimwe. Ayo rero ni batisimu, ugukomezwa n'ubusaserdoti. Ayo ngayo umuntu yahabwa rimwe rizima, ariko mukamenya ko ubusaserdoti buri mu inzego 3: ubudiyakoni, ubupadiri n'ubwepiskopi. Ayo masakaramentu rero umuntu ahabwa rimwe rizima, batisimu, gukomezwa n'ubusaserdoti. Icyiciro cya 2 hari ay'umuntu ahabwa kenshi.
hari umuntu ashobora guhabwa kenshi ndetse rwose ko biteye ubu abantu bayahabwa kenshi. Ayo ni ukarisitiya. Sakramentu y'ukarisitiya nubwo haba igihe uhabwa ukarisitiya ya mbere, ariko ni ukuvuga ngo ukarisitiya tuyihabwa kenshi. Hari sakramentu rya penitensiya umuntu ahabwa buri gihe iyo yumva akeneye kwigorora n'Imana, ashaka imbabazi za Nyagasani. No gusigwa kw'abarwayi, umuntu ashobora gusigwa amavuta y'abarwayi, ashobora guhabwa gusigwa kw'abarwayi mu gihe yari arwaye, noneho yamara gukira yazongera nabwo yakeneye gusigwa kw'abarwayi araguhabwa. Ntabwo ushobora kuvuga ngo nize guhabwa gusigwa kw'abarwayi ngo byarangiye. Oya, ni ukuvuga ngo igihe cyose ukeneye iryo sakramentu urarihabwa. Icyiciro cya gatatu rero icyo mwibazaga, hari amasakramentu atabangikana. Amasakramentu uko ari abiri, nuko ajyanye nuko ari uguhitamo. Mu Kinyarwanda hari ibyo bavuga, Abanyarwanda bavuze ngo guhitamo no kuzinukwa, ariko no kuvuga ngo mu guhitamo ubusaserdoti, guhitamo gushyingirwa, ibyo ntabwo bibangikana kuko uba wahisemo nyine guhitamo. Ubwo ndumva ari ibyo umuntu yavuga, guhabwa amasakramentu yose, ariko ikigaragara nuko ibiciro bitatu biradufasha kumva ko hari iryo amasakramentu ahabwa rimwe rizima, amasakramentu umuntu ahabwa kenshi, amasakramentu atabangikana. Birumvikana uhereye kuri ahabwa rimwe rizima, ubwo nta tatu, umuntu hakongeraho no gushyingirwa, kuko nabyo buriya iyo hari sakramentu umuntu aba yabaye umwe, kereka nyine iyo habaye ibyago abantu bagatandukanywa n'urupfu, icyo gihe rero umuntu aba ashobora gushyingirwa. Ariko byo ni ukuvuga ko mu bihe bisanzwe, mu bisanzwe nabyo umuntu arihabwa rimwe, ariko mu bidasanzwe ni ugupfusha uwo mwashakanye ukaba washaka undi. Noneho ukarisitiya, penitensiya, gusigwa kw'abarwayi, atandatu rwose. Ariko nababwiye kuri ya ntera yo guhabwa sakramentu rimwe rizima, nyine no gushyingirwa bagushyiramo, ariko ugahita uvuga uti kereka iyo habaye ko umwe mu bashakanye yitabye Imana, niho umuntu ashobora kongera gusezerana. Ubwo rero nayo. Murakoze. Tumaze iminsi tuganira n'abantu batandukanye ku bijyanye n'ubumwe bw'abemera Kristo. Iyo turebye mu yandi matorero dusanga bafite nk'abatisimu gusa, kandi ubwo twumva ngo umuntu yavuye mu itorero runaka yaje muri Kiliziya Gatolika. Ese uwo muntu yavuye aho ngaho akaza muri Kiliziya Gatolika, nawe ahita ajya mu murongo usanzwe w'umukristo Gatolika, noneho wowe wanyuze amazina nzira zose wagombye kwiga kugira ngo agere kuri aya masakramentu? Urebye amasakramentu dufite muri Kiliziya Gatolika, abavandimwe bacu abakristo b'umuhanda y'amatorero ntibayafite nk'uko tuyafite. Iyo urebye ayo matorero usanga aho dushobora guhurira ari kuri batisimu, naho ibindi usanga nabo bafite uburyo babifata. Nk'ibuze uti ifunguro ryera, twebwe usanga atari ukarisitiya neza, kuko bo babishyira mu rwibutso. Twebwe tuba tubona Yezu ahari, kandi nibyo koko mu kwemera kwacu ni Yezu utwiha mu gisa n'umugati mu gisa na divayi. Bo rero bakavuga ko bari ari urwibutso gusa. Ubwo rero urebye icyo umuntu yavuga nuko hari abo usanga aho twahuriye ari batisimu. Niyo mpamvu iyo
muri abo bakristu abayoboke b'andi matorero ya gikristu babatijwe muri ayo madini yabo, matorero yabo. Iyo baje muri Kiliziya Gatolika ntabwo twongera kubabatiza, ahubwo turabakira noneho bagashobora guhabwa n'andi masakramento. Nabwo ntabwo ari amatorero yose, amadini yose ya gikristo. Dushingira ku bintu bibiri: kwemera ubutatu butagatifu bishingiye ku byanditswe bitagatifu. Icyo ni ikintu cya kabiri. Ni ukubatizwa nanone mu butatu butagatifu, kubatizwa mu izina ry'Imana Data, Mwana na Roho Mutagatifu. Y'ibyo bintu bibiri birimo kwemera Imana mu batatu, noneho no kubatizwa mu butatu butagatifu, izina ry'Imana Data, Mwana na Roho Mutagatifu. Ibyo bihari, iyo batisimu muri Kiliziya Gatolika turayemera. Mu bushishozi rero bwayo, Kiliziya koko ibanza kureba mbere na mbere niba umuntu yemera Imana Data, Mwana na Roho Mutagatifu, kandi uko kwemera kwe kukaba gushingiye ku byanditswe bitagatifu, Bibiliya ntagatifu. None icya kabiri, kureba niba yarabatijwe ku izina ry'Imana Data, Mwana na Roho Mutagatifu, izina ry'ubutatu butagatifu. Ubu rero icyo nakubwira ni uko kugeza ubu Kiliziya Gatolika mu Rwanda ifite amadini cyangwa amatorero yemera batisimu yayo. Ubu rero ayo madini n'amatorero kugeza ubu ni 7. Mu bushishozi hashobora no kwiyongera, ariko kugeza ubu navuga kugeza ubu ni 7 niyo twemera, batisimu twemera, ku buryo uje turamwakira, tutagombye kongera kumubatiza igihe abandi bo baza tukababatiza. Ubwo rero ayo madini n'amatorero ya gikristo twemera, abambere ni itorero ry'Abangilikani mu Rwanda. Itorero ry'Abangilikani mu Rwanda, iyo abayoboke bayo baje hari iryo sakramento turabakira, ntabwo twongera kubabatiza. Abandi ni itorero ryigenga rya Methodiste mu Rwanda, Methodiste Libre mu Rwanda. Abagatatu ni itorero ry'Abaluteriyani mu Rwanda. Abakane ni ihuriro ry'Ababatisita mu Rwanda. Abagatanu ni ishyirahamwe ry'Ababatisita mu Rwanda. Abagatandatu ni itorero rya Presbyteriani mu Rwanda. Noneho abakarindwi kaba ishyirahamwe ry'amatorero ya Pentecost mu Rwanda. Aha bishatse kuvuga se ko ari umukristo uturutse mw'ayo matorero yose yarahawe batisimu, ageze muri Kiliziya Gatolika yahabwa n'ubusaserdoti. Nibwo mfashe wenda nk'urugero. Icyo gihe arakirwa, agategurwa, akakurikira urugendo nyine rw'abandi bakora, akakirwa, akaza igihe cyo gukomezwa. Noneho mu gihe agiye guhitamo ahazerekeza ubuzima bwe, abona Imana imuhamagarira kwiyegurira Imana, yabikora mu busaserdoti ndetse no kwiyegurira Imana mu miryango y'Imana birashoboka. Kuko icyo gihe aba yarabaye mu Kristo Gatolika ku buryo bwuzuye, ntabwo tuba tuvuga ngo ni wa mupfo ugarutse cyangwa n'iki, aba yarakiriwe mu muryango ku buryo aba ari umwana wa Kiliziya. Noneho ni n'andi masakramento rero ubwo ayahabwa nk'abandi, ntaho ahejwe, ni umwana mu rugo. Hari aho muvuze ngo arategurwa agakomezwa, ni ukuvuga ko n'undi wese se uturutse muri ayo matorero ageze muri Kiliziya Gatolika nawe agomba kujya muri izo nzira zo gukomezwa no guhabwa Eucharistia
cyangwa nk'uko mwari mwabivuze ahita yemererwa kugera ku masakaramentu yose? Ubundi byose biterwa n'uko wagiye ubiteganyije, nuko kwakirwa umuntu agomba gutegurwa kugira ngo yumve amahame yo kwemera Gatolika, ndetse bimufashe kumva itandukanyizo ry'aho yarari naho aje muri Kiliziya Gatolika. Iyo rero uwo mwiteguro wumva uhagije, ushobora no kumwakira agahabwa akanakomezwa, agahabwa n'Ukaristiya. Wakiriwe arahazwa byo kuko yakiriwe mu muryango, birumvikana no gukomezwa. Ni ukuvuga ngo byose umwiteguro iramutse yagenze neza, ubundi arakirwa agakomezwa binyuze mu nzira Kiliziya iteganya, noneho agahabwa n'Ukaristiya. Noneho n'ibindi rero n'izindi ntambwe yatera azitera nk'abandi bakristo. Yego. Murakoze kudufasha gusobanukirwa n'imikoranire ya Kiliziya n'andi matorero ku bijyanye n'amasakaramentu. Ndagira ngo rero mwatubwiye amasakaramentu ni 7 gusa. Musanga ahagije kuba yafasha umukristo gusenga, cyangwa hari ibindi bikorwa wenda bijyo kumera nk'amasakaramentu bigamije gufasha umukristo gusenga no kwitagatifuza? Urakoze cyane. Amasakaramentu 7 birumvikana ni uburyo Imana yigaragaza, ariko Imana ntabwo ifungiye aho. Hari Roho w'Imana bakomeza gukora, hari n'ubundi buryo rero. Hari usibye guhabwa amasakaramentu, umukristo ashobora guhura n'Imana. Usibye amasakaramentu, usibye guhabwa amasakaramentu, umukristo ashobora kwitagatifuza abifashijwemo n'ibindi bikorwa n'ibimenyetso byateganyijwe na Kiliziya. Kiliziya yagiye iteganya n'ibindi bimenyetso n'ibindi bikorwa. Igikorwa cya mbere umuntu yavuga kuva mu ruhererekane, kuva mu ntangiriro ya Kiliziya, tufite nk'umurage uruhererekane, gushengerera isakaramentu ry'ubutagatifu ry'Ukaristiya. Abakristo basabwa guhabwa isakaramentu ry'Ukaristiya, kuryubaha, guhimbaza misa ntagatifu, bagahabwa Yezu mu isakaramentu ry'Ukaristiya mu cyubahiro, kandi bakagira igihe cyihariye cyo kumushengerera mu Ukaristiya ntagatifu. Niyo mpamvu rero Kiliziya iteganya umwanya wihariye wo kugira ngo abantu bajye bashengerera umuryango w'Imana, ukazirikana ku buryo bw'umwihariko ibara ry'Ukaristiya, cyane cyane ku munsi w'isakaramentu ritagatifu, no gutambagiza isakaramentu. Buriya ni icyo umuntu abashimangira. Ubwo rwose ni kimwe mu bikorwa bikomeye umuntu yavuga, bimwe mu bihuza umukristo n'Imana, bifasha umukristo guhura n'Imana no kwitagatifuza. Usibye icyo gikorwa dusanga muri Kiliziya, hari icyo umuntu yita ibisa n'amasakaramentu. Mu rurimi rw'Igifaransa yitwa les sacramentaux, bisa n'amasakaramentu. Ni ngombwa ko umuntu anasobanura icyo bisobanuye bisa n'amasakaramentu. Iryo ni ijambo abantu bacuze, birumvikana. Ngombwa rero ko tubisobanura neza. Ibisa n'amasakaramentu ni ibimenyetso bitagatifu bifasha mu bya roho ku buryo busa n'ubw'amasakaramentu, binyuze mu isengesho rya Kiliziya. Ibimenyetso bitagatifu bifasha mu bya roho ku buryo busa, ntabwo ari amasakaramentu, ntabwo biri mu rwego rumwe, ariko bijya gusa n'amasakaramentu binyuze mu isengesho rya Kiliziya. Kandi akenshi biba bifite n'uburyo bishamikiye ku isakaramentu riniri ibimenyetso. Ubwo rero ibyo bimenyetso byashyiriweho gutagatifuza imirimo imwe n'imwe muri Kiliziya,
gutagatifuza uburyo bwo kubaho, gutagatifuza ibihe bitandukanye by'ubuzima bwa gikristu n'ibintu bitandukanye bikorerwa abantu. Birumvikana ibintu byinshi birumvikana, ibikorwa bigamije gutagatifuza imirimo imwe n'imwe ya kiliziya, uburyo bwo kubaho, ibihe bitandukanye by'ubukristo nuko bigakorerwa abantu. Nubwo bidatanga ingabire za Roho Mutagatifu ku rwego nk'urw'amasakaramentu, ariko bifasha umuntu kwitegura kwakira izo ngabire no kuzigiraho uruhare. Ibyo rwose ni ikintu gikomeye, nubwo ntabwo biri mu rwego rumwe n'amasakaramentu, ariko bifasha umuntu. Aha rero ni byinshi, ntabwo nabivuga ngo mbirondore, ngiye kubabwira bimwe na bimwe. Mwumvise ko twavuze ko ari ibikorwa byashyiriweho gutagatifuza imirimo imwe n'imwe, uburyo bwo kubaho, ibihe bimwe bitandukanye by'ubuzima bwa gikristu. Nuko bimwe mu bisa n'amasakaramentu ni imigisha isanzwe ihabwa abantu, ibintu n'ahantu. Ibyo ni icyiciro cya mbere. Imigisha hamba biratandukanye cyane. Imigisha isanzwe ihabwa abantu, imigisha ihabwa ibintu, ihabwa n'ahantu. Umuntu yavuga ko umugisha inzu nshyashya umuntu atuyemo, agiye guturamo, ukayihesha umugisha. Iyo ni sakramento. Ariko ibimenyetso birimo hari nk'amazi, nabyo bigaruka kuri abatisimu, nuko bikita bigaruka kuri batisimu, nuko ubusukurwe, nuko byose. Umugisha wose rero akaba ari igisingizo cy'Imana n'isengesho rifasha kuronka ingabire zayo. Muri Kristo rero abakristo bose bahabwa umugisha w'Imana Data. Birumvikana, niyo mpamvu buri gihe iyo kiliziya itanga umugisha yambaza izina ritagatifu rya Yezu, kandi igakora ibimenyetso by'umusaraba ku gihabwa umugisha. Cyo birumvikana. Icyo ni icyiciro cya mbere. Cya kabiri, hari ibisa n'amasakaramentu bigamije kwegurira Imana abantu, ibintu n'ahantu. Nanahera aho dusoreje kwegurira Imana nka kiliziya, nabyo umugisha kiliziya. Kwegurira Imana abantu nabyo biriho nyine, ibintu, kwegurira Imana ibintu. Imigisha yo kwegurira Imana abantu ntigomba kwiteranywa n'itangwa ry'isakaramentu ry'ubusaseredoti. Ibintu n'ahantu byahawe umugisha cyangwa byeguriye Imana bigomba kubahwa. Ni ikintu cyumvikana. Ntibigomba gukoreshwa icyo bitagenewe, nubwo byaba bitunzwe n'abantu ku giti cyabo. Ni ukuvuga ikintu cyahawe umugisha kirubahwa. Nuko icyiciro cya gatatu harimo ibikorwa, amagambo avugwa n'ibindi byose, ibikorwa bigamije kwirukana amashitani, bigamije kubohora umuntu cyangwa ikintu ku bubasha bwa sekibi. Nabyo ni bimwe mu bisa n'amasakaramentu. Ahangaha murumva ko bihita bihura na rya sakaramentu rya penitensiya, nabyo bifitanye isano nabyo na rya sakaramentu yo gusiga kw'abarwayi byose. Ahandi haruguru aho nahoze mvuga kwegurira Imana abantu, ibintu n'ahantu, bifitanye isano. Ubusaseredoti byose bifite ahantu bihuriye. Noneho rero angaha tuzirikana ko Yezu mu butumwa bwe yirukanye roho mbi, kandi yahaye na kiliziya ububasha bwo kwirukana roho mbi, kwirukana shitani. Aha rero binagaruka kuri batisimu. Mu sakramento ya batisimu, wabatijwe wese wabiherewe uruhushya, wabatijwe wese abohorwa ku ngoyi ya sekibi. Birumvikana, muzi ko mu muhango wa batisimu biragaragara ko abohowe ku ngoyi ya sekibi.
noneho ariko hakaba n'igihe umuntu yahanzweho na roho mbi, umusaseridoti wabiherewe uruhushya n'umwepiskopi ashobora gukora igikorwa cyo kwirukana roho mbi ku mugaragaro. Gusa birakwiye ko wahanzweho na roho mbi atagomba kwitiranwa n'ufite uburwayi bwo mu mutwe, kuko ngo agomba kujya kuvuzwa nta kindi. Ariko yari roho mbi, Kiliziya ifite ububasha bwo kwirukana roho mbi. Niyo mpamvu mbere yo kwirukana amashitani ubikora agomba kubanza kumenya niba ariyo koko, niba ari umurwayi ufite uburwayi n'ubu abaye munyana kwa muganga ariko yarwangwa na roho mbi, umuntu avuga ati biragaragaza ko ari roho mbi, niho haba umuhango wo kwirukana amashitani bigamije kubohora umuntu wahanzweho. Mu masakaramentu yose twabonye atangwa n'umusaseridoti, cyangwa se wenda tuvuge ngo mu isakaramentu ryo gushyingirwa, nubwo mutubwira ko umugabo n'umugore aribo bahana isakaramentu, ariko umusaseridoti agomba kuba hari. Muri ibi ngibi mu bisa n'amasakaramentu nabyo ni ngombwa ko umusaseridoti ari we ubikora, cyangwa n'undi mukristo wese ashobora kubikora? Buri wese agira uruhare rwe, kandi buri gikorwa kigira gifite ububasha. Bijyanye rero guha imigisha abantu, ibintu n'ahantu, rwose usigiye kwa umuntu ushobora gutuma umubyeyi umugisha umwana we. Ubu ngubu nabyo hari naho bihinduka, aho ugasanga n'umubyeyi asaba umugisha umwana we, nabyo bishobora kubaho. Ariko ubundi umugisha w'abantu, ahantu n'ibintu utangwa n'umusaseridoti. Kimwe no kwegurira Imana abantu, ibintu n'ahantu, nabyo umusaseridoti, ndetse hari naho henshi ubona ari umwepiskopi cyangwa se umusaseridoti yahaye ububasha. Kwirukana amashitani bigamije kubohora umuntu cyangwa ikintu ku bubasha bwa sekibi, ahangaha abakristo bashobora kugira uruhare mu isengesho bavugira umuvandimwe wahanzweho, ariko igikorwa nyirizina gikorwa n'umusaseridoti ndetse ubifitemo ubutumwa, wabihawe ubutumwa n'umwepiskopi. Ubwo rero ni ukuvuga ngo nta na rimwe ushobora kuvuga ngo ni uyu nguyu yarabujijwe cyangwa se yabyemerewe wenyine, ahubwo ni igikorwa cya Kiliziya. Ariko buri wese ari umukristo, umusaseridoti, buri wese akagira uruhare rwe n'umwihariko we bijyanye n'ububasha afite ahabwa na Kiliziya. Yego, cyo twumva bavuga ngo umuntu yafungiwe amasakaramentu. Gufungirwa amasakaramentu bivuze iki? Ubundi se bikorwa ryari, bigakorwa nande? Icyo kibazo rwose abantu bakunze kukigarukaho, ndetse hari aho ujya kubona ukabona avuga bati abantu bararengera, padiri mukuru nawe afunze amasakaramentu, yarengereye gufunga amasakaramentu. Ugasanga ari ikintu abantu bikanga, ikintu ariko umuntu akwiye no kwifata ku buryo bw'ubuzima bwa gikristo. Nkifuza rero ko umuntu yabifata mu byiciro bibiri, kugira ngo hato yo gufunga wafashe icyemezo ugomba kuguhana n'iki. Ndagira ngo ibi biciro bibiri tubivuge neza. Icyiciro cya mbere wundi ni uko umuntu ashobora kwifungira amasakaramentu ubwe kubera ko yumva yakoze icyaha gikomeye kitatuma atinyuka kwegera amasakaramentu. Ubwo rero icyo cyiciro aho umukristo ashobora kuvuga ati ndi kumva rwose ntatinyuka kwegera amasakaramentu, noneho yaba yifungiye amasakaramentu. Mu gihe ashobora kugena ubwe, ashobora kuvuga uti muri iki gihe ndi kumva nifungiye amasakaramentu kuko ndi kubona ndi kure y'Imana, icyaha nakoze ndumva rwose
kigatuma natinyuka guhabwa nk'ukarisitiya nuko icyo gihe rero ayafungurirwa abigizemo uruhare. Ni kuvuga ngo ayafungurirwa nta n'ikindi kintu gikomeye kindi akora, ayafungurirwa no guhabwa isakamento rya penitensiya no guhabwa absolution ayihawe n'umusaseredoti. Icyo gihe rero aba yarifungiye amasakaramentu, ariko noneho guhabwa isakaramentu rya penitensiya no kuhabwa absolution bikaba bimufungurira amasakaramentu. Twafata nk'urugero rw'umuntu wishingiye ko nawe aba yifungiye amasakaramentu. Wishingiye ubundi yazi ibyo kiliziya iteganya, ubundi agomba kumva ko mbese yifungiye amasakaramentu. Nta n'ubundi ugomba kubimubwira. Wishingiye abazi ko abari kubana n'umuntu batashakanye batashyingiranywe muri kiliziya, noneho akumva rero ko icyo gihe aba yifungiye amasakaramentu. Nubwo hari ibigaragara ko abapadiri hari n'ababibona mbere n'abakristu umuryango remezo n'ahandi bagahita bavuga ko ubwo ari bo bafashe icyemezo, ariko ubundi mukristu nyawe ni ubwo wahita yumva ko yifungiye amasakaramentu cyangwa se afungiwe amasakaramentu, ariko umuntu yabishyira muri urwo rwego. Icyiciro cya kabiri rero ni umuntu umukristu ushobora gufungirwa amasakaramentu, ariko bigakorwa n'ubifitiye ububasha. Aha rero kiliziya iteganya abafite ububasha bwo gufungira abantu amasakaramentu abakristu, kandi nabyo bishingiye ku impamvu ikomeye. Aha rero muri kiliziya ufite ububasha ni umusaseredoti. Umusaseredoti, iyo umuntu yafungiye amasakaramentu kubera impamvu iyi yumvikana kandi iteganywa n'amategeko ya kiliziya, ntabwo ari ibintu utekereza ngo mpuye n'umuntu ansitaraho ngo mufungiye amasakaramentu, ntishoboka, ntabwo ari byo. Ni ukuvuga ngo cyangwa se habaye ikindi kiki ngo ndumva namufungiye amasakaramentu, oya, ni uguhera ku kintu gifatika kandi giteganywa n'amategeko ya kiliziya. Iyo rero impamvu yatumye umuntu afungirwa amasakaramentu, iyo mpamvu ivuyeho, ayafungurirwa nanone n'urwego rubifitiye ububasha. Aha buri gihe haba igikorwa kigaragara kavuga uti yafungiye amasakaramentu, noneho hakaba no kuvuga ngo afungurira amasakaramentu. Ibyo rero bigomba kubwirwa abantu mu ruhame. Ibyo rero bikorwa mu nzego zitandukanye, hari umupadiri, umwepiskopi na papa. Byose ariko bigakorwa binyuze mu nzira kiliziya iteganya, mu bushishozi bwayo, ariko byose bigamije ineza y'abavandimwe, kandi bifashije, byose bigomba gufasha umukristu kujya mbere mu kwemera kwe no kubaho umushyikirano n'Imana, umwana we n'Imana, byose abyakira ingabire ahabwa n'Imana, noneho ahora ateze yombi. Ngo rero byose biba bigamije gufasha, nta na kimwe kiba kigamije kutsikamira cyangwa kuhana, ahubwo ni ibyo gufasha umuntu kugororoka no kugana inzira nziza. Yego. Murakoze. Hari imyitwarire nakunze kubona ku bantu cyane cyane muri iki gihe, mbona hari ikintu kimeze nko kudohoka ku masakaramentu. Ni iyihe nama mwagira abakristu twitware dute n'ibyo kintu kiriho? Umukristu agomba kurangwa n'ishyaka no ku muyoboke bwe, agakora ibyo asabwa. Noneho mu bijyanye n'icyubahiro tugomba guha amasakaramentu, ariko twumva agaciro, atari ukuvuga ngo nuko bimeze gutya, ahubwo uza agaciro k'isakaramentu iri. Nkuko bivuze rero, hari ubwo ntabwo bavuga ngo ni abantu bose, ariko ushobora kubona abantu badohotse. Ushobora kudohoka ku mpande nyinshi, ushobora gusanga
ukudohoka mu Kristo byaratumye umuntu atakimenya agaciro k'amasakaramentu yewe n'ijambo ry'Imana no kujya mu misa. Ubwo rero icyo gihe ni ukudohoka, noneho kongera ibyo ngibyo umuntu adohotse mu Kristo no kudohoka mu cyubahiro umuntu agomba guha amasakaramentu n'ibindi bintu bitagatifu n'ibintu byatagatifujwe, abantu batagatifujwe, icyubahiro umuntu aho umunsi w'Imana, aho abantu bahurira n'Imana, icyubahiro cy'ahantu hatagatifu, amasakaramentu yose uko umuntu yabara, icyubahiro cy'abatisimo wahawe, icyubahiro cya Yesu ugiye guhabwa ugasanga biri kugenda bicogora, icyubahiro cy'isakaramentu ryo gushyingirwa, icyubahiro umuntu agomba isakaramentu ry'ubusaseredoti, umuntu agomba kwitwara umusaseredoti, imyitwarire ikwiriye umusaseredoti. Ushobora gusangamo hari abantu badohoka, icyubahiro umuntu agomba isakaramentu ryo gushyingirwa bigaragara mu buryo abashakanye bagomba kwitwara mu rukundo rwabo, bivuga kubabarirana, kwihanganirana. Murambaza rero inama n'ibihe turimo ubu ngubu, hari ibigeragezo duhura nabyo, abantu bacogora, abari bafite intege nke ugasanga baguye. Inama rero nagira buri wese ni uko mu rugendo rwacu nk'abakristo tugomba kuzirikana ko Imana hari aho itwifuza, maze tugatwaza no mu bigeragezo, ugiye tukajya tugaruka ku gaciro k'abatisimu twahawe ku Kristo bwacu, no gushaka ubufasha igihe umuntu afite intege nkeya, kugisha inama, kugira abapadiri, kugira umuntu guherekeza mu buzima bwawe bwa gikristo, kugira inama, kugira inshuti nziza, kwicisha bugufi, aho udasobanukiwe ukabaza. Byose ni ibintu byinshi bijyanye n'ibyaturinda kudohoka mu rugendo rwacu tugana Imana, kuko ni urugendo rurerure, urugendo rw'ubuzima rurangwa na byinshi, harimo ibigeragezo umuntu ahura nabyo, harimo umuntu yikururira, n'imugwirira. Aho hose rero ni ukuvuga ngo buri wese agomba kuharanira indacogora mu kwemera, ukwizana urukundo. Aha rero kizibereho gutanga ubufasha, kuko kiriziye umuryango w'Imana ubereyeho gufasha abo bantu bose abakristo muri urwo rugendo, tugatwaza tujya mbere, tukirinda gusubira inyuma. Noneho ubwo rero bityo Imana igahabwa ikuzo n'icyubahiro mu bayo. Murakoze cyane Musenyeri. Murakoze.